hazamo murabazi yatoya abantu bitwa abastar abastari nabo murabazi batandukanye ibyamamare bazwi ku isi hose sinirwa mbavuga amazina baza bari bageze nko kuri 12 batandukanye bazanywe n'iki bazanywe no kumbaza ngo ariko urashaka kongera kwiyamamaza kuyobora igihugu ibyo nabashubije nabyo ndaza kubibabwira ariko icyo gihe bambazaga bambwira ngo sigaho utabikora nti noneho ndababwira nti ariko ntiwanyaho muva ndahazi ibyo mukora ndabizi mubikora hari uwababwiye kubikora mubikoreshwa n'abandi bo hanze icyo ni kimwe icya kabiri ntijyaho kugira ngo mbahe igisubizo ubu ngubu ndabaha uburyo bwose mugende mujye muri buri karere ndabakorera ndabahamagarira n'abaturage baze n'abayobozi babo n'ikibaze mubabaze icyo kibazo yewe mwo kukimbaza hanyuma ubwo birabirangiye ndetse bazana bari bafite na they would call a proposal bambwira ngo ariko bampaye proposal z'ubwoko bubiri cyangwa butatu cya mbere barambwira ngo ibintu byose umaze gukora bajyaho barabishima bavuga byinshi bimwe ndetse ndababwira ntariko mwe mubizi mute ibyo byiza ubundi bageraho gute ko nzi ko bigera ku banyarwanda mwe mubizi mute nariko reka ibyo nabyo mbyihorere ubu batangira arambwira ko hari imirimo iri international bashobora kungezaho ushobora kungezaho ni nko kuvuga ngo ukaba icyamamare ugakora kariya kazi ni akazi kaba isi yose iyo ni proposal ya mbere nawe ntariko usibye ko ibyo ntabyo nabasabye rwose nagira ngo mbongerereho ko nta n'ibyo nshaka ntabyo nshaka byaba gukomeza cyangwa bitaba gukomeza ntabyo nshaka ibyo mumpa icya kabiri bakambwira ngo ariko ngo buriya ufashe umuntu ukamushyiraho ndetse batararangiza baba bambwiye amazina umwe babiri nka kanaka ndavuga nti aba bantu ndabazaga abanyarwanda turabana turakora ndabazi ariko njye icyabazinduye mwaje kumbwira ibi byose ni nako mwabivuze mwambwiye ngo murambwira demokarasi demokarasi ibamo impinduka ikagira ite ariko niba mwavugaga demokarasi muri demokarasi utegekwa uwo washyiraho akagusimbura iwanyu niko mubigenza muhitamo
ababasimbura cyangwa se muri demokarasi urumva wowe ushaka kwigisha demokarasi ukwiriye kunzanira izina ry'umuntu abanyarwanda bakwiriye kuba bibonamo mumva bishoboka nta bisubizo ndababwira rero nti okay bari baje mu gitondo nka saa tanu tuyanwa ngo twageze ibiganiro birebire tugeze saa saba ndababwira nti nimuze mbahe lunch nimurangiza mutahe ntimwakoze kudusura ibibazo byacu tuzabyirangiriza rwose mutavunitse tuzabirangiza ubu ndababwira ukuri kw'ibintu uko bibaho rero hari iyo dilemma iriho ngomba gushaka uko nkemura naho bitazavamo icyizere imikorere imikoranire byiza dushima kugira ngo bizavemo icyaha ntabwo ari byo ndabasaba ngo twubake utere intambwe twubake ibizaramba igihe cyose naba mwatoye mu mirimo itandukanye abajeni abakomiseri iki n'abandi bari hano batatowe kubera ko imyanya yo ni mikeya ariko ni uyu munsi ni iki gihe ariko ntibibuza abantu guhora batekereza uko noneho n'izi nshingano abazihawe mubitekereze mukore ku buryo ibyo abantu bibaza ibyo baganira ibyo bagira bate muri mwe no mu bandi bikomeze bishakirwe igisubizo kandangirize ku kindi kijyana n'iyo dilemma ubu n'uyu munsi n'ikindi gihe mu minsi ishize itari ya kera muzi bitwirirwa dushakisha abantu bose uko baza bazana ishoramari hano ibintu byinshi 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 ku isi hose mfite amabaruwa n'ibigera igihe rimwe nzayabasomera n'abayanditse ntukambwira atari ko turakora ibi mu Rwanda twashyizemo amafaranga angana atya turashaka gushyira amandi kambaza ngo ariko muri 2024 uzagaruka cyangwa ntuzagaruka abo bo nibo banteye n'impungenge kurusha ba bandi baje kumbwira ariko bakanabikubwira kambwira ngo turakubariza kuri ntabwo nzashyira investment ya miliyoni 100,000 z'amadolari mu Rwanda ntarishuwa yaho ibintu bigana igihe kingana iki kambwira batyo nageraho hari biriya byo kuvuga ngo igihe kibaye kirekire dukwiye gushaka uburyo ibintu bigenda bisimbura yene hari icyo kindi nimbwira ngo ariko cyari hariya cyangwa intebe bigeze ntabwo tukije
niyo dilemma navuga dilemma igendega kuri ikavamo na guilt sanga hari cyaha aho hari cyo wakoze ubwo nkagiranya nkashaka uko mbigirana ariko ibintu bizagenda neza bibi niyo nabantu ntagarutse hari nabandi bazakomeza rero abo mvuga ngo hari nabandi bazakomeza batangire babagaragaremo kubagaragaramo biva mu bikorwa bya buri munsi dukora bigatanga icyizere ku banyarwanda no ku banyamahanga niyo mpamvu twebwe mu Rwanda erega ntabwo twakora nk'abandi bantu mu buryo busanzwe ibibazo bafite nibyo dufite biratandukanye icyo ikintu kimwe wakora ukakizira ku isi hose ukakizira ngo u Rwanda rwagize rutya abandi bose bakora bibi byikubye inshuro nyinshi ibyo ngibyo bo nta uri bubavugeho kugira ngo rero twe tubeho neza muri ubwo buryo tubayeho ukora no ku buryo budasanzwe ukora ibintu ku buryo n'ugushakishamo ikibazo akibura